Abakristu bo mu itorero Rwanda Victory Mission bibutse ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. Aba bakristu bakaba banenze abarenze ku mahame y'imyemerere ya Gikristo bakica bagenzi babo nk'uko bigarukaho na Pasiteri Karake Vince. Abanyamadini b'icyo gihe bakoze amarorerwa mabi mu by'ukuri banyuranyije n'iby'ijambo ry'Imana rivuga. Ijambo ry'Imana ntabwo ribarobanura cyane cyane Yesu Kristo avuga cyane ku rukundo. Ukunze rero ntabwo wamwica, ukunze ntiwamugambanira, ukunze ntiwamutera icumu, ukunze ntiwamukuramo amaso, ukunze umwana we ntiwamukubita ku ewolo, ukunze ahubwo wumva ibyo ukunze ari byo wakundira mugenzi wawe. Ibyo rero ntabwo byabaye icyo gihe. Bariya abantu ndabivuga yuko bari bafite umwuka mubi atari umwuka w'Imana, bari bafite umwuka wa Satani wabakoreshaga. Ubu uyu munsi turabyigisha, turigisha abantu urukundo kugira ngo kiriya gikorwa rwose nticyateye bariya babikora kitazongera kugaruka mu itorero ry'u Rwanda. Mu buhamya bwatanzwe n'umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, yagaragaje ko nubwo banyuze mu bihe bikomeye byabasigiye ibikomere ku mutima no ku mubiri, intego yo kwiyubaka bayigezeho. Kwiyubaka byo ni ihame ryacu nk'uko tumaze kubona Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaze. Ingabo za FPR zihagaritse ku bwitange butari bworoshye. Twabonye tugomba gutanga umusanzu natwe kuvuga ngo reka dushikame dukore kuko ubuzima bushobora gukomeza. Nubwo byari bitoroshye kugira ngo ubuzima bukomeze, twumvaga twariyanze, nta nubwo umuntu ashobora kuvuga ngo ashake cyangwa se abe yabyara. Ibyo twabitekereje nyuma, ariko tubona ko igihugu kimaze gusa naho igihugu gifite umurongo kigenderamo. Nibwo rero nashatse ubu ngubu kongana gutya. Nubwo mfite agahinda kenshi, nubwo mfite akababaro kenshi, nubwo mfite ibyambaje byinshi, ariko ntibyambuje no gukomeza gukomera nkiyubaka. Ubu mfite abana bane n'umugore baje kaminuza, mfite n'abandi barangije secondaire babiri. Ndumva rero ibyo birashimisha, bigatuma ningira imbaraga kandi bashishikariza gukunda igihugu, bagakunda u Rwanda, bakunda Abanyarwanda, nkabashishikariza kubana neza kugira ngo izo mbuto ibyo nabonye batazabona nk'ibyo nabonye, ahubwo barinde abandi kuzabona ibyo nabonye.